Umukobwa yari afite boyfriend bakundanaga, gusa umukobwa buri kwezi yakundaga kujya kwa muganga kureba ukuntu ubuzima bwe buhagaze. Umunsi umwe agiye kwa muganga, dogiteri aramubwira ati ufite ikibyimba ku bwonko kandi usigaranye iminsi 3 yo kuba uriho. Umukobwa yahise yiyakira ahita yiruka nkajya kwa boyfriend we. Ahageze yabaza boyfriend we ati ese nsigaranye iminsi 3 yo kubaho, wabigenza ute? Umusore yaramubwiye ati njye nahita niyahura. Umukobwa byumvishe yahise afata umwanzuro wo kuguma aho ngaho iryo joro ryose kumwe na sheri we. Barasomana, umukobwa ahaguma ijoro ryose, gusa bugiye gucya yacunze umusore asinziriye, afata imbunda ye, ibyuma ndetse n'ibindi bintu byose byatuma yiyahura ajya kubibika. Umusore akangutse mu gitondo yasanze umukobwa yagiye, gusa umukobwa yari yamusigiye urwandiko ku musego we ndetse hejuru yashyizeho n'udutema. Umusore arebye urwandiko, umukobwa yari yamwandikiye ngo ngiye kwa nyogokuru wanjye, nzahamara umunsi umwe, ku munsi wa kabiri nzaba ndi mu rugo, rero uzaze kundeba ku munsi wa kabiri nzaba ndi mu rugo. Ntibyatinze iminsi 2 yararangiye, umusore ahita yihuta ajya kureba sheri we aho yabaga. Ahageze yasanze girlfriend we yapfuye. Umusore atangira kurira, gusa iruhande rwa girlfriend we hari agakarito. Hejuru y'ako gakarito hariho urwandiko umukobwa yari yamusigiye. Nuko umusore atangira gusoma urwandiko. Umukobwa yari yamwandikiye agira ati nusoma uru rwandiko ndaba ndi mu ijuru ndi kukureba, kandi ikindi umbabarire sinigeze nkubwira ko nari mfite ikibyimba ku bwonko kuko sinashakaga kuba impamvu y'urupfu rwawe. Umukobwa yakomeje agira ati ndagukunda kandi nzahora ngukunda n'ibihe byose. Ngaho ufungura ku gakarito, hari impano nagushyiriyemo, amahitamo arabara yawe, urabeho. Umusore yahise afungura agakarito, arebyemo yasanzemo indabo nziza cyane z'iroza zihumura, harimo n'imbunda. Umusore ahita avuga ngo nta cyantandukanya nawe, ndashaka kubana nawe mu ijuru. Yahise afata imbunda ahita yirasa. Umusore ahita agwa aho ngaho. Wowe wumvaga iyi nkuru, ese umukunzi wawe umukunda ku kigero kingana iki? Reba niba ntawe watandukiriye, urebe ko hari icyo wakosora.